Mu nzira tuba duhunga, tuba dutembagara ku manga, turaza tugere mu gisambu, tugiye kwika inda irafata. Hari amasasu menshi n'imvura nyinshi, inda irafata, mare ndabyara. Mare kubyara ntangira kurebuka, baranyikorera banyitsa mu Rweba. Tugere mu Rweba baratwakira mu bitaro, bamara kutwakira turasohoka. Tumare gusohoka turaza tuza hano baratwakira, none ga turicaye. Twavuye mu maguru, nta mpuzu tugira, nta kirato, byose barabitwaye. Twarahunze duhungira mu Bibogobogo, ntitwaguma aho ngaho, turicara. Amazu yarahiye, nta kintu na kimwe, gutangira ku gisaswa cy'umwana, ari impuzu, ari ibirengeti, ntabwo tugira, byose baratwaye, ari inka baranyaze. Ariko icyo twifuza, twifuza kuko muzotuzanira ibintu tukabaho neza. Twari tugira ibyago, mudufashe, nicyo twifuza. Ubundi abana nta mahuzu bagira, n'ibirato twarabitaye, n'amasafuriya twakaza dukorera ko ntayo tugikoreramo. Ariko icyo twifuza, twifuza kuko muzotugarura ibintu. Nta kantu, ni ukuhatwo ibintu byo mu nzu zose, nta muntu ufite akantu, nta muntu w'iwacu ufite akantu. Dore aho tubaye turara, abantu kimwe wacu uhaye utureba, nta muntu ufite akantu wo kuri Nyagisozi. Bamahinga abiri nahunganye umwana muto, ntagira impuzu, ntagira isogisi, ntagira isengeri, nta kintu mbese n'iki. Twarahunze nyine, twahuye n'intambara turahunga, duhunga ukubiri n'umugabo, ntawe turi kumwe kandi sinzi n'iyo ari, yabyariye mu nzu. Kuba ejo mu gitondo amasasu akaza akinjirana mu nzu, uko twakaryamye ku gitanda, habe no gukuraho uburengeti, habe no gukuraho ihuzu yo kwiyorosa, twama tuza gutya. Dore nawe ukuguru kwanjye kuhera ni iserere, ndiko ndagenda iserese ngira ikirato. Twasize ihene, twasize inka, twasize kiri kintu, habe n'isahani yo gutumbiraho, habe n'isafuriya, nta kintu twazanye. Nuko tumeze, amasasu aha yaturenga, amasasu yo kuturenga.